tugakorana ijambo ry'Imana. Haleluya. Ubu ngubu mbabwiye ko ari cyo Imana yambwiye kubabwira nkabwo ati simbaze nkivuge mwahita mvuga ati banza ukivuge ubone kubwiriza. Kandi nyamara ibyo ngiye kubwiriza ni iby'Imana yampaye kubabwira. Haleluya. Pawulo yaravuze ngo ibyo tubwiriza ntabwo ari ibyacu, ntabwo tubwiriza ibyacu, tubwiriza ibya Kristo. Kandi iby'umwuka duha kubwiriza nibyo tubwiriza. Ntabwo ari twe, nta nubwo ari twe duhitamo, nta nubwo ari twe duhitamo icyo tuvuga. Amen. Imana nishira amagambo mu kanwa kacu. Ndashimira Imana kuko Pawulo yaravuze ngo turashima Imana ngo yatekereje ko ndi uwo kwizerwa ikampa umurimo. Arava ngo kubw'iyo mpamvu ngo nicyo gituma tudacogora. Haleluya. Kubera ko umurimo twawuhawe kubw'imbabazi z'Imana nicyo gituma tudacogora. Iyo twibutse gusa ko twawuhawe kubw'imbabazi z'Imana tutawumerita nicyo gituma tudacogora. Amen. Aha. Uyu munsi tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Imana yashize ku mutima. Turaganira igice kimwe cyo muri Bibiliya. Dusome Yohana ibice bitatu murongo wa 16, niho turi busome, niho turi buganire. Yohana ibice bitatu murongo wa 16, kandi ubwo hariho ngo bashobora guhita bareka gusoma ngo barahaze. Oya, ko ni ukwishuka cyane. Uriya murongo buriya ntiturawumenya. Ntiturawumenya kabisa. Rero mufate za Bibiliya zanyu dusome muri Yohana ibice bitatu murongo wa 16. Abandi ngo ntabwo bajya bazana za Bibiliya mu gitaramo, bazizana mu materaniro ya mbere n'aya kabiri, ubundi bakaziha bataha bakazitahana bakavuga ati twe turataramo. Ubwo nyine niko nabyo bimeze, ariko iyo ntabwo aribyo byiza. Bibiliya ahantu hose uzingugiye guterana ujyana Bibiliya izingisi. Ejo bundi niho narimo soma Bibiliya imwe y'Icyongereza version imwe, nsangamo amakosa menshi cyane, nimba ari typing era nimba ari uburyo bayisikanize ntabwo mbizi, ariko mbonamo amaherere menshi cyane ngereranije n'iyo nari mfite iyo nari mfite mu biganza, kandi zose ari version imwe, ariko nsanga harimo amaherere amwe yagiye menshi cyane. Rero iyo bazisikana bishobora gukora erere. Yaribuka ikindi gihe nigeze kuva ku kazi nza gusenga hano, ariko nje gusoma ijambo ry'Imana, ariko nitwaza telefoni. Maze kugera ari mu cumba ntarebye uko umuriro uhagaze, ngize ngo ndi cyane umuriro uranzimana. Uva nkubwira icyo gihe naracukiye kuzongera gutekereza nzajya gusoma Bibiliya muri telefoni. Izi Bibiliya nicyo zibereyeho, kandi mukomeze muzi agaciro kazi. Rero Yohana ibice bitatu murongo wa 16 twihuse. Bibiliya iratubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Amen. Hanyuma twongere dusome, ndongera nsome muri Yohana n'ubundi bice bine umurongo wa 10. Muri icyo gitabo tujye ku gice cya 4 umurongo wa 10. Bibiliya ivuga ngo Yesu aramusubiza ati, iyo aba uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Haleluya. Turangirize muri Mariko ibice 12 umurongo wa 28. Ubutumwa bwiza bwa Mariko 12 umurongo wa 28. Reka dusome. Biravuga ngo nuko umwe mu banditsi yumvise bajya impaka amenya yuko abashubije neza, aramwegera aramubaza ati, mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe? Yesu aramusubiza ati, iry'imbere ni iri ngo umva Isiraheli, Uwiteka Imana yacu ni we mwami wenyine. Nuko rero ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri ngiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, nta rindi tegeko rirushya gukomera. Dore Imana icubahiro. Haleluya. Muri ino minsi icyo tugiye kuganira, Imana yampaye kubaganiriza, ni ijambo rivuga ngo kumenya, gusobanukirwa, ukizera urukundo Imana yagukunze nicyo warwitura. Hari ukuntu banza n'indirimbo ya Theo yaririmbye nkunda cyane, aravuga ngo mbaye kure ngo mbanguhaye imisaya itabarika. Siko bimeze? Imana ishimwe ko ndi kumwe n'abaririmbye. Hari uburyo iyo wumva urukundo rw'Imana, haleluya, uvuga ati, Imana icyanyereka, icyampa nanjye ukanyereka icyo nakora kugira ngo nanjye nkugaragaze ko nagukunze.
kuko Yohana yaravuze ngo turayikunda kuko yari yabanje kudukunda aho gukunda Imana biva mu gusobanukirwa ko yadukunze kuko ngo turayikunda kuko yari yabanje kudukunda. Haleluya. Reka mbabwire iki kintu ndabanza mvuge bukeya reka manze mvugurura urukundo rw'Imana. Nubwo tudafite amagambo ahagije yo gusobanura uburyo Imana idukunda ariko Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibaha umwuka w'ubwenge ibahe n'umwuka w'ishurirwa mumenye uburambararo bw'urukundo rwayo n'ubugari bw'urukundo rwayo bwikije apfa n'ikijaruguru. Nta bundi buryo tugira bwo gusobanura ibyo Yesu yakoze keretse kubishurirwa n'Imana ya Israheli. Kuko Yesu yaravuze ngo nta umenye Imana haleluya ngo keretse umwana ngo nawe umwana yashimye kumuhishurira. Nta umenye Imana keretse umwana ngo nawe umwana yashimye guhishurira Imana. Abo nibo bamenye Imana. Nta bundi buryo rero nta kindi nabazaniye kubabwira nta n'ubundi buryo nta n'izindi mvugo mfite zo kubumvisa ko Imana yabakunze. Imana mu ijuru ibahishurirwa rukundo. Haleluya. Naho ndiho naho napfa ziko nkundwa n'uwite Yesu ampindukije amahoro. Naho ndiho naho napfa ziko nkundwa n'uwite Yesu ampindukije amahoro. Bibiliya yatubwiye ngo kuko Imana reka mbabwize ukuri uyu munsi wa none wakiriye ubutumwa bw'umuntu runaka bwa perezida butakubwira ikindi kintu butagusezeranya ikindi kintu bukubwira gusa ngo naragukunze. Iyo niyo mbese baba guhaye icyo gushyira kuri status yawe amezi atatu siko bimeze. Wakiriye ubutumwa gusa bw'umuntu gusa akakubwira ngo naragukunze byonyine gusa ntacyo agusezeranyije ariko gusa ukawunze ninde wankunze aranzi. Hari umukozi umwe twiga yereka mu wa mbere nari mamaze nk'ibyumweru nka bitatu kuko naje nyuma bugakeye hanyuma mpura n'umukozi yari umustafu duhura mu nzira ndi kumwe na mugenzi wanjye aransuhuza arambwira ngo nkubwire naragukunze kandi ingeso zawe nziza uzazitondera. Nambwira ati uyu mugabo turimba ari abantu bibeshe uyu mugabo anyibeshe maze ibyumweru bitatu hano nta nubwo ndamubona mu maso yanjye ndagenda sinzi koko nimba ari byo. Ubwo nyine yakoraga muri finance Imana ishimwe kuko yitugirira neza kuva icyo gihe sinigeze nsubira kugira ikibazo muri finance. Iyo apfaga kumbona muri finance naramubwira ati amafaranga mfite ibizamini byageze akambwira ati genda uzayishure ndaguha agapapuro ugenda ukora ibizamini uzayishure kuko yankunze kandi sinzi aho twahuriye sinzi naho yamboneye. Reka mbabwize ukuri noneho wese ngo wakiriye ubutumwa ko Imana yaremye ijuru n'isi Imana yera Imana yuzuye urukundo Imana yaremye Bibiliya zivuga ngo ni umwami w'abantu ni umutware utwara abatware. Ni ukuvuga ngo mwibaze Bibiliya ivuga ngo Imana ndigira ibitekerezo by'abantu ngo mu biganza byayo ngize ibitwara nk'amazi y'umugende ngikabyerekeza iyo ishaka ni umwami w'abantu. Haleluya. Ni umutware utwara abatware. Iri isi tubona yose yaremwe n'Imana. Nebukadinezari yigeze kwikubita ku gatuza aravuga ngo Babiloni umugwa niyubakiye na sitafu yanjye na guverinoma yanjye turayubaka dore ko twayigize. Imana namubwiye ati ndaje nkwereke ko atari wowe yubatse. Bibiliya ivuga ngo Imana iramufata imujyana mu ishyamba ntihaba amatora ntiyahagararirwa perezida wa sena ntiyamuhagararira aragenda amarayo imyaka irindwi ubwenge bwarabaye ubw'inyamaswa inzara zarabaye iz'inyamaswa amera ubwoya kubw'intama ngo amera inzara nk'izi kizu imyaka irindwi ishize ngo Nebukadinezari agarura ubwenge aravuga ati aha ni hendi areba inzara ze aravuga ngo ni ukuri menye ko Imana ngo nizishyiraho abana ngo ikabakuraho. Haleluya. Kuko Imana apana perezida apana Biden apana perezida wacu apana perezida wa New Africa apana perezida apana Putin apana bariya
aba ni abantu nkatwe ariko ku Imana haleluya ijambo rya kabiri ryo ni ijambo rya mushaka kuvuga ku Imana Imana si umuntu ubwo umwami yasanzwe ahora hanyuma kuko Imana yakunze buryo Imana irakunda Yohana avuga ngo Imana ni urukundo Imana ni urukundo hanyuma mwumve hano Imana arakunze ariko umva icyo nkundira Imana ejo bundi barabitubwiye barabitubwira ngo imitima y'abantu ni mito cyane imitima y'abantu ni mito ku rwego hari umuharangwa abantu bamwe bagira umutima ukwigwamo we gusa wenyine gusa kama wuzura ya ujama akikunda wenyine akumva ntahandi handi yobuze igira undi muntu akumva ntaho gushira undi muntu hakaba abandi nabo ngo bagutsemo gake akaba yakwishiramo ariko akajyamo n'umugore n'abana uvati papa umugore wanjye umugabo wanjye abana banjye ukagira ngo sabana ukagira ngo sabana umwana wanjye ntabwo yararaha umwana wanjye ntabwo yakwisha akamuvuga kuva na donc afite umutima ungana nawe n'umugore wacu cyangwa n'umugabo we n'abana ngo akaba abandi bagira umutima wagutse ungana n'umuryango wabo family strength agashamwe naba anko agashamwe naba anko naba mase naba tantine naba cousin nabandi hakaba ngabandi ngo bagira umutima amen uje mu bwoko waguseho ukaje mu bwoko amen toko gasanga n'umuheza nguni akunda ubwoko bwawe ariko umutima waruzuye mu buryo hano n'umwana nakana kagahinja gusa katara ku bwoko bwawe ntikabonaho karyo ngo akaba abandi ngo bagire umutima wa perezida amen ngo umutima wa perezida ngo ushobora kujya mu gihugu cyose abaturage b'igihugu bakajamo ariko ntiwo kwambuka umupaka ni ukuvuga ngo ku nyungu z'igihugu yo kwangiriza ikindi gihugu atitaye ku baturage bacu uwo ni umutima wa perezida ariko ye Imana mwumva ukuntu bireba kuko Imana yakunze abari mu isi amfete ni ukuvuga ngo abari mu isi Imana yakunze abanyamerika bose bashyira mu mutima wayo ikunda abanyaburayi bashyira mu mutima wayo ikunda abanyafurika bashyira mu mutima wayo ikunda abanyaziya bashyira kandi bawukwigwamo yeme Yesu ntabwo ari umuzungu Yesu ntabwo ari umuyuda ni ukuri kose Yesu ni uw'isi yose kuko Yesu yakunze indimi zose ngo n'imiryango yose ngo n'amoko yose arafatasha mu mutima we kandi arabanganya haleluya bibura makuko Imana yakunze abari mu isi cyane mwumve rero haravuga ngo byatumye yo amen ngitanga umwana wayo uyu mwana sasa ndaza kumuvuga ikintu kimwe ngo byatumye itanga umwana wayo ngo kugira ngo muri abo bantu bose yakunze bagize isi umwizera wese amen ngo ahabwe amen ejo bundi twagiye ahantu burya ibiriyo ni byiza vraiment amen muri mani ishobora kuko ibiriyo ari byiza simvuze ko gupfusha ari byiza ariko ibiriyo ni byiza kuko Salomo yaravuze ngo umunyabwenge ngaja mu nzu z'imiborogo kuruta kuja mu nzu z'ibirori muzi impamvu hazavugirwa amagambo ateye ubwoba ejo bundi twagiye kukiri ahantu umukecuru umwe yapfuye umugabo arasenga kabisa yarasenze isengesho rye nimwe aravuga ngo mbana ngo turagushima ko uyu muntu wapfuye ngo yakwizeye ngo kamuha ubugingo buhoraho ndanezerwa numva ndavuga ati ako mana uyu wa mugabo en fait sizi ko nagiye ntashe avuga ati mana kabisa iki kirahagije ngo umuntu ahumurike umuntu ucumvise yo humurika ndagushima ko yakwizeye nje ndavuga ati ndaye makuru nshaka kumenya ko uyu muntu yahawe ubugingo buhoraho haleluya no umva mbabwire reka mvuge kuri uyu mwana buke ngo umwizera wese atarimbuka ahabwa ubugingo buhoraho sinshaka kuvuga amagambo menshi reka nzana kuri uyu mudamu ahangaha twasinye umudamu w'umusamariya ahuye na Yesu sinshaka kuja mu nkuru nyinshi ifite iminota mike ahura na Yesu baraganira Yesu amusaba amazi arambwira ati ndabona uri umuyuda ubwira si bwanyu muranenana sinzi impamvu usabye amazi kandi ubibona neza ko ndi umusamariya kazi Yesu aramubwira tuva nkubwiye nigeje amunashatse kuza kuvuga aramubwira ngo iyo uja kumenya
impano y'Imana. Sintakaririmba gasosotse ubunyine kagezweho. Ayi mano. Imana yahaye Bibiliya ivuga ngo Yesu yaje mube abantu bamwemera ngabe ntibamumenya ngo kuko izo bari bakora byose ngo zari mu mwijima ngo bakunda umwijima bawurutisha umuco kandi babwiza ukuri n'uyu munsi wa none mu matorero n'ahandi dufite ikibazo cy'abantu bataramenya umuco wavuye mu ijuru uza mu isi. Pawulo yabwiye Abagalatiya arababwira ngo bana banje haleluya ngo ndamukirwa ngo k'umugore uri kubise ngo kababazwa ko umugore uri kubise ngo kugeza igihe Kristo azaremerwa mu mitima ya ize kuga iza ndibwa iza nsa n'umuntu uri kubise iyo mpamvu mpamvu ukuntu muhamuhuzagurika iza nsa n'umuntu uri kubise nkababara ngapfa kabona Kristo ntararemeka mu bugingo bwa kandi mbabwiza ukuri dufite abaririmbyi dufite abavugabutumwa dufite n'abashumba Kristo ataba atararemeka mu mitima yabo nicyo gituma atagira icyo kuvuga. Amen. Yesu ni muzima muri twe abantu batwise bakamwitegereza akabwa ati nyamara uyu mwana afite inda umubiri ukazushishuka akaza undi mubiri Bibiliya ivuga ngo ufite uwo mwana kuriya mureke muzareka amahimba ngo hari umugore mwagaze ubesha umugabo ngo akamafati ukamubesha ngo yaraye inyama ngo yaratwise kubera ko bari barabuze umwana umugabo yamanezerwa aranezerwa ngo yahita umugore wanje yatwise ati turashaka iki ndashaka inyama naho ga umugore gusama aryama sinzi ibintu yakubise mu nda ahora amubesha arya inyama uko azifuza kubera ko umugabo hari abakristo bashyize ibihuza mu nda nta kintu kirimo nta kristo uri mu bugingo bwawe. Abantu bazababibona iyo muhagaze hano mudafite Kristo kabisa abantu bamufite bazabibona ndababwiza ukuri kose kw'Imana. Yesu abwira umusamariya mwamada iyo uja kumenya impano y'Imana ukamenya n'uwo muhamuvugana wari guhindura ubugize icyo usaba ubusabye amazi kandi wari guhabwa amazi akaguha ubugingo buhoraho kandi akakumva n'inyota zose. Umudamu aramubwiye ati ndayashaka zobaho zobaho noshira inyota zobaho aramubwiye ati zobaho tiyape ija kugaruka. Yesu aramanza amucisha amata sicyo nshatse kuvuga ariko umugore ngo ava hasi aramubwiye ati niba nkundindira ubukeye ngo hariya muri karitsiye ariko akagera muri karitsiye aramubwira ngo muze murebe umuntu mpuye nawe sinzi ikintu mpuye nacyo aravuga ngo mpuye n'umuntu ambwira izanje zose birashoboka ko ari umuntu dutegereje
birashoboka ko ari uwo munsi yaritegereje birashoboka ko ari yo mpabisa birashoboka yeme uyu mugabo dutegereje njewe uko tuzatumuvuga tumutegereje nuko ntambyiye numva ashobora kuba we imana yatanze impano isinti yakira bamwe barabesha abandi baravyikora abandi bajya mu bindi bintu ariko abantu ntibakira impano y'imana reka mbabwire iki kintu inota yangira imirihuta bibiri iravuga ngo abizeye reka mbanze mvuga aka kantu abateze ibiganza bakakira iyo mpano bakayakira bakamenya ko bari abanyabyaha yambwiye ko ndu munyaza wibona mwize narangiza ibyo ndirimba bitavura shimo mwizo udasiba ababyumvise bakiruka bakamusanga bakamubwira ngo bagatega amaboko ngo bakayakire bibiliya yavuze ngo imana yabahaye mwumve hano imana ngo yarabegereye ibaha ubushobozi n'ububasha bwo kuba apana bwo kwitwa bwo kuba abana b'imana umwanditsi wa bibiliya yaravuze ngo kandi uko ababyeyi ngo bahuje amaraso n'abana ngo uko niko yahuje ngo amaraso nabo ngo kugira ngo amare ngo akureho ngo amare ubwoba ngo abe afite gutinya urupfu mu kubaho kwa bakozi hari abantu bazava ngo asenga imana irabyara abantu bakana yesu bashingira kuri twe imana ntibisaba guhura n'umugabo ngo ibyare bibiliya yavuze mu baheburayo haravuga ngo yabwiye yesu ngo uyu munsi ndakuzaye ngo ubaye umwana wawe nuko ngo yamamo umwana we nta kindi nta zindi forumire zagiyeho natwe uko ni kumwe yatubwiye ijambo ryiza ngo tumaze kwakira ubutumwa ngo uyu munsi ndababyaye uyu munsi mubaye abana baje ngo amaraso ye aza muri twe haleluya amaraso yacu aza muri we tuba abana b'imana nta zindi forumire zikeneye kugira ngo imana izabe sizo gushidikanya ubwiyunge imana burakomeye imana kwerekanwa ubwira ubw'imana burakomeye ariko yesu yaravuze ngo nkuka naza ngazabamenyesha ubwira ubw'imana tuzatuzumva cyane nzamzumva cyane ukuntu imana ibyara kubera ko ubwo bwira narabushuriwe nzamzumva cyane iyo yavuze ngo imana yabyaye sinangira ibindi bisobanuro ko ndabyumva umwuka w'imana yaduhishuriye ubwira ubwayo bibiliya yohana aravuga muri yohana wa mbere w'ibice bitatu aravuga ngo nimurebe urukundo rukomeye data wa twese yadukunze ngo rwatumye tuba twitwa abana b'imana ngo kandi koko ngo niko turi reka mbabwize ukuri imana yaduhaye identite abakiriye iyo mpano yabahaye identite isi itabambura reka mbabwire ushobora kuba minisitiri uyu munsi wa none ushobora kubona itangazo rivuga ngo nabaye minisitiri undi munsi bwacya bakavuga ngo bahinduye minisitiri runaka ngo bashyizeho uyu nguyu iki siguha n'iki kwaka ariko nubwo imodoka ikamyo iriya rukururana y'ibikamyo umunani nubwo yogushya hejuru uri kuri moto bakabura icyo bashingura ntiyo kwaka identite yo kuba umwana w'imana njyewe ni byiza kugira icyubahiro no mu rusengero ni byiza kuba bishopu ariko ikiruta izo zose ni ukuba umwana w'imana amen ni byiza frere ni byiza kandi tugomba kububaha ariko ikiruta izo zose ni ibipeti cyane ikiruta izo zose ni ukuba umwana w'imana hanyuma reka nihute mbabwire imana ibafashe mwumve urukundo rw'imana ariko reka mvuga aka kantu kuko uburyo nateguye inyigisho nibirangira mvuze urukundo rw'imana gusa ndicara iminota ubusitaha nitubona umwanya tuzavuga icyo twakwita urukundo rw'imana
nimbona umwanya ndavuga ariko nta kibazo biremye mu buryo mfitagomba mbirangize aho bigarukira nta kibazo tubiwe buciki reka mbabwire ikintu kiranga ijambo rya mbere ikintu kiranga umuntu wumva urukundo rw'Imana n'ikintu kiranga umuntu utumva urukundo rw'Imana mu bugingo bwe byibuze mbabwira ko gusa hari igihe kimwe ndatekereza ko ari muri 2015 narimo shaka akazi icyo gihe sinzi nimba ari muri 2015 ntabwo ndibuka neza noneho umuntu umwe akoraga muri beka tuziranye wigiye muri yerika arambwiye ati muri beka hari imyanya hanyuma rero muze mudepoze fata ibipapuro byanjye ndagenda ku zuba ryinshi rya saa sita ariko ndagenda mpagere turadepoza kujya tuba tudepoza kabisa wawumva nyine ari byiza hanyuma baratubwira ngo mwebwe ntimwemereye kudepoza bande batemerewe kudepoza timwebwe twebwe bande ti abantu baba depozaranwa n'abantu bakiha biga muri za kaminuza baba barangiza bagiye bareba bafite amanota make ba performinga neza noneho barabazana babaha amahirwe kugira ngo badepoze barebe ko babona akazi none mwebwe mwihangane mufate ibidosi byanyu mufate impapuro zanyu njyewe navyise ibidosi numvise ikidosi kandi atari cyo bavuze afete baravuze ngo mufate impapuro zanyu ariko njye numva ngo bavuze ngo mufate ibidosi byanyu kubera umubabaro naringize muri ako kanya hanyuma rero satani w'umugome arandasa muri ako kanya numvise ikintu ntarumva mu buzima numvise ko izuba riba ryinshi numva riramanutse ntekereza ukuntu naruhiye ubusa ko ndatekereza ko nari mfite itike ku buryo wenda senkanti iyo ari gutakara nari kureka tukaza gushwana n'umushoferi Remera ariko natashe ngataha n'amaguru kabisa numva satani irandashe interabwihebe numva ikintu kinjira aho cy'umwijima giteye ubwoba ntimubisuzugure ngo akazi si ngo ntikare kuboneka oya cyarampangayikishije cyangombwa si cyampangayikishije ahubwo icyo mugomba kwitaho n'ingaruka cyangizeho ingaruka muri ako kanya numva ndapfuye nzamuka nja kucapa ndatuza buke maze numva ijwi ry'Imana riranyongorera rirambwira ngo ndagukunda ayiwe ariko mana kandi ijwi ryawe indutima amajwi yose ntamwumva ndababwiza ukuri numvise nga kujya kuwikanza numva nk'ikintu cy'igicu kimvaho ngira amahoro mu mutima ntaragira bibiri ziva ngo ibyo mushaka byose ngo bimenywe n'imana mubisabye mubyinginga ngo nuko amahoro y'imana ngo arenze uko umuntu yayamenye ngo azarindira imitima yanyu muri kirisito yesu numvise amahoro arenze uko umuntu yayamenye ngo mana ndatangara kandi imana ntiyansezeranya akazi irambwira gusa ngo ndagukunda sinzi ntabwo ngiye kuvuga ibintu byinshi kubera ko arakandika ariko ndagarukira kuri ahantu kuri topiki ndayigarukiraho sinshaka kuja ahandi hantu undi munsi ngeze igihe cyo kudefanda nyuma bukeye nagize akabazo akabazo nagize rero mpura n'umuntu utari mwiza aranteroriza cyane ntabwo namushimye uko yabyitwayemo kuko yasanze irangamuntu yanjye ariho amazina abiri ibyangombwa by'ishuri biriho amazina atatu arambwira ngo ntabwo uzadefanda kubera iki irangamuntu yawe ntabwo ihuye ntamwete irangamuntu irebe ishuri n'irangamuntu bihuriye ntayo wanyatse ngo ubwite iwe turayibona noneho arambwira ngo ntacyo mvugana nawe twasukiye muri biro turi babiri ntacyo mvugana nawe ntuzadefanda uje kuri polisi uhindure ndamwinginga arangize kwanga ndamugatira ngo ubwire ikintu kimwe rero ndagenda ndataha ariko ntaha numva ntamerewe neza ni ukuri narakubitise nari mfite ibiro 53 kubera ishuri ubu numva atari bikeya ibiro 50 umuntu w'umugabo ibiro 53 oke suko ntabobigira ariko nuko atari wari umubiri waje nari mfite umubiri ndagenda nanuka mpandika igitabo ndananuka ndarwara ndacyandika ndananuka ngera kuri izo biro mvuye ku biro 60 ngera kuri ibiro 53 ko murumva ndari nagize hanyuma umuntu icyo kintu cyagutwaye izo mbaraga zingana gutyo umuntu akabwira ngo ntazadefanda oke ndataha ngarutse ndamwinginga arambwira ngo mva nkubwire arambwira ngo reka nongere mbigusubiriremo ntabwo uzadefanda numva umujinya ndamubwira ati mva nkubwire umuyobozi nzadefanda arambwira ati ibyo mvuze urabyumvise ati ntabwo uzadefanda ndamubwira nzadefanda ndasohoka ariko ndamubwira ati ikintu nsize mvuze nacyo kizankuraho ikintu nsize mvuze cyo kubwira umuyobozi gutya nacyo kizankuraho noneho rero biragenda ndadepoza premier depo deuxième depo irarangira hanyuma rero munsi wo kudefanda barampamagara barambwira ati se uzadefanda ryari ku wa gatanu
sanga psain. Kuagata ndagenda njya ku ishuri nsanga abandi ko baradefanda twebwe ntibaratwafishe njye nkamagira ngo njenje nyine batarafishe nuko uvuga ngo ndahirirwa mpava mu mugoro basa 12 turi budefanda mu gitondo saa 4 batatwafishe ngana mvuga ati nagize ikibazo nuko uvuga ngo bizabintu byarakomeye none abantu bakambwira ati ejo uzadefanda twakaga usho tuzoje muri defense zari zigihari tuzoje muri defense ati ntabwo mbizi ndababwira turinda turyama nta makuru afite sasa ndahangayika mburi bitotsi kwa kundi mva mburi bitotsi kwa kundi ushobora kubura bitotsi reka wenda mbivuga ngo wapfushije kubera ko sinari nzi umwana icyo gihe nari nzi ishuri murabyumva ntimwumve ngo ugeranije n'ikintu gihari nta mwana nari mfite sinari nzi imbaraga zo gupfusha ariko narimo mbabara wishiremo nk'ikintu cyari kubaza cyane wenda n'umwana mwembi ariko nawe umbyishiremo muri ka kanya ngihangayitse mbuze ibitotsi numva ijwi ry'Imana mukanya maze nk'isansinziriye numva telefone barampamagara barambwira ndese ejo rucyafite gahunda yo kudefanda nuko uri mabwiza ukuri ndi imbere y'Imana naratekereza ariko iyo bareka bakabimbwira ejo kuki bampamagara kino gihe mu ijoro kubera ko nari mfite amahoro arenze uko umuntu yamenya adatekereza ngo ejo sinodefanda reka mbabwire ikintu kimwe kiza kiranga amen umuntu uzirikana urukundo rw'Imana mu mitima ni amahoro umuntu nakubwira ngo uzubwira umuntu ngo Imana iragukunda ngirankunda se ngo yankunda ikagira gutya uko ntuzi kwigukunda ngo Imana iragukunda ngo ndabizi ngo ariko gana none ngo urumva uko kera umuntu ngiye kutabizi kuko urukundo rw'Imana amen Yesu ananipenda tena ananijali pendo wake wote anizunguka uva mabwire reka mabwire maheza urugero rw'abanyesirahiri wenda ariko ndangirizaho abanyesirahiri barantangaje mu gitabo cyo kubara barantangaje ntimuzi uko nguko abanyesirahiri bavuye muri Egiputa nta ruhare babigizemo Imana ibakuzayo amaboko atangaje ariko simfite umwanya wo kuyavuga ariko Imana ibintu yakoreye muri Egiputa ntirabikora mu yindi si yonyine agaze ibibwirire ikababwira ngo ndakora ikintu ngo amatwi yose azabyumva bakunguta ngiye gukora ikintu kugeza ku gitangaza cya nyuma Imana yavuze ngo Farawo wanze kurekura umwana wanje w'imfura Isiraheli reka nkwereke icyo gukora ndakwica imfura zawe zose Bibiliya yarambwiye ngo yishe imfura ngo kugeza ngo n'imfura z'imfungo ngo z'abantu bari muri gereza imfura iri muri gereza igapfa ngo yaba ifite imfura iri musozi ngo akumva ngo yarapfuye Bibiliya ivuga ngo nta nzu n'imwe yo muri Egiputa ngitari nk'umuborogo kandi izo zose ngo yabikoze kureba gusa ngo icungure abanyesirahiri bakure muri Egiputa irabajana baca mu nyanja itukura amen wi baca mu nyanja itukura bayica hagati barangiza ngo kwambuka bararirimba yo ngifarashi n'uwo yari hehe ariko bibiri ziva ngo tuzoririmba iyo ndirimbo ya Mose nitugera mu ijuru kuko indirimbo yaririmbye abantu miliyoni zibiri batayirepesa bayiririmbira aho ngafite ibitero nk'umunani bararirimba ariko nyuma y'iminsi itatu bageze mu butayu bwa Shuri nyuma y'iminsi itatu iz'umweru bibiri bageze mu butayu bageze ahantu bita Imana ngo babure amazi yo kunywa ngo bahindukira na Mose barambwira ati wa mugabo tukubwira kuri inteka mutwe niko icyatumye dukura muri Egiputa ngo basi iyo tuje kugwa muri Egiputa ahantu hose bageze bigiye imbere bukeye bitotombera ibiryo bigiye imbere bukeye ngo bitotombera Mose bigiye imbere bukeye ngo bitotombera reka mbabwize ukuri uzi ko ari abantu bagera mu kibazo gusa gito gusa agahita avuga ngo norese nk'Imana yankunda ikanyemera ko nishwa n'inzara ngo je ngizo ntabwo mbyumva ngo ibintu byo kuba kutubwira ngo Imana iradukunda uko no kwitotomba selema kandi tubwiye kutumva urukundo rw'Imana urukundo nta muntu uzirikana urukundo rw'Imana mu mutima uza witotomba ubwo umwami Yesu ankunda nta mahoro uzawumva amahoro ubeshejwe no kwesa gukunda kugumba bibaho
ariko abantu bamara kugumba bakitotomba bagasara bagatukana bagashwana n'imiryango ariko mbabwiza ukuri haleluya umuntu uzurukundo rw'Imana mu mutima we wakira impano y'Imana agira mahoro amen bibiliya zivuga ngo Yesu yabwiye abantu ngo mbasigira amahoro amahoro yaje abane namwe kandi arababwira ngo muzagagarana imbere y'inkiko muzagira ibibazo ariko muzagira amahoro amen muzi ko Imana ibakunda mwari muzi ko Imana idukunda cyane okay sawa kabisa umva ukuntu bivuga Pawulo yaravuze reka mvuga kandi gato gusa ku gice cya kabiri ikintu cya mbere kiza kiranga umuntu ukindi kintu cya kabiri kiza kiranga umuntu uzi urukundo rw'Imana azayiyegurira Imana Pawulo yaravuze ngo nabambanwe na Kristo haleluya ariko nyamara ndiho ariko nyamara kandi sijyuriho ni Kristo muri njye arangiza avuga ikintu aravanga ibyo nkora byose nkiri mu mubiri mwumva iki kintu izo nkora byose nkiri mu mubiri ngo mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira icyo nicyo gusa kigize icyo nicyo gikontrola ibikorwa zanje zose no kwizera umwana w'Imana wankunze Yohana aravuga Yohana bice 16:16 aravuga ngo natwe twizeye ngo kandi twamenye neza ko Imana idukunda aravuga ngo izo nkora zose nkiri mu mubiri ibi mubona zose nkora nkiri mu ngo mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze aka nicyo kigenga ibikorwa byanjye zose Bibiliya yatubwiye ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ni ukuvuga ngo iyo umuntu yamenye reka ari we reka ndangiriza kuri aka iminota yanjye ntirashaka kundayireba hari umunsi umwe Yesu yaricaye mwa Simoni w'umubembe amen Yesu yicaye mwa Simoni w'umubembe amaze ngo haza umugogo n'imbara umukobwa n'imbara umugore ngo w'indaya bene yayindi izwi itazayihisha izwi kasazina sigaye mbona sigenda ziyamamaza kuri za YouTube hari zimwe hari amateleviziyo bapagani cyuko z'Imana ibaho umugisha bahimbaza n'abandi kimikaze mwamamaza ubusambanyi ni bibi uzamuza abantu batuheshe ngo n'abakristo birirwa bamamaza ubusambanyi ku mateleviziyo yabo bafunga amacyana no kwirirwa bamamaza bakazana indaya zikazirwa zose bamamaza ubusambanyi bene yahindi izwi hanyuma yamiza kuri Yesu yamayinjira abantu ko umunyacubahiro yamimumena amavuta ku birenge aharyo yamimana amavuta ku mirenge imumena mu mutwe igira gute arangize ngo itangira kurira itangira wibaza inda itangira gukumukorakora ku birenge umukoraho ngagafata umusatsi we ngakawuhanaguza amaze Simoni arababara Simoni aravuga ngo uyu mugabo namuzanye nzi ko ari umuhanuzi ariko uyu mugabo yaje kuba ari umuhanuzi aba yabonye uyu mugore inda ikiramwunama mu birenge akayita umukristo uyu mugabo si umuhanuzi ngo Yesu amenye ibyo Simoni hayibwira mu mutima aramubwira ngo Simoni ngo mfite icyo kukubwira Yesu aramubwira ati mbwira databuja ndakumva cyangwa nkubwire ati hari inkuru imwe nshaka gutera ngo hari haba umuntu umwe w'umukire noneho ngo arangize ngo abantu babiri baramusanga ngo aramubwira ati twahishiwe dukaba amafaranga tuguriza amafaranga ngo arangize ngo umwe amuguriza denari 100 undi amuguriza denari 50 ngo bukeye ngo bananiwe kuzishura noneho ngo baravuga ati databuja twebwe twananiwe kuzishura none ngo utugire uko ushaka niba utujyana tukaba imbata zawe utugire uko ushaka ariko kuzishura ntibirimo ngo wa muntu arababwira ngo nimugende ndabibahariye mwembi we w'ijana ntukishure we wa 50 ntikishure 550 urumva ko ari mwe diferanse ngarambwira tuwe 500 igendere ntukishure nimba waranze kandi ndababariye rwose sinzanabafata n'abana banyumba agira abacakara ndababariye nawe wa 50 ugende arangiza abaza Simoni ngo Simoni muri aba bantu bombi ninde bakunze wa muntu cyane ngo Simoni aramubwira ngo ngo birumvikana ni wa wundi wa 500 ngo Yesu aramubwira ngo umuntu wababariye byinshi ngo akunda cyane ngo nawe umuntu wababariye ngo akunda wuke bivuze iki biravuze ngo umuntu wumvise cyane ibyo yababariwe arakunda cyane umuntu utarabyumvise akunda wuke byoroshe gute Imana icyubahiro haleluya nta bintu byo kutubwira ngo ukunda Imana umuntu wabyumvise cyane akunda cyane
umuntu wabyumvise buke takunda takunda ntazakorera imana tatinya imana ntiyubaha imana ntiyumvira imana takorera imana izo ntibimureba akunda buke yumva ibintu buke yumva ibintu zikarisa buke uwo muntu nuko nuko nuzoza umuntu uzova ati yakunze buke aramubwira ati simo nawe izo wakoze wakunze buke yani ibi wakare wabinkore we wanyakiriye ibi utankore simoni we ukunda buke ariko uyu mugore arambwira ngo mwana waje izaza urabibabariwe umuntu uzumva cyane ikizatubwira ko bibiliya yavuze ngo iyo umuntu agenda yubahiriza amategeko y'imana ngo urukundo akunda imana ngo ruba rugenda rutunganirizwa muri we icyo nicyo kizatwereka ko urukundo rw'imana ruba rugenda rwiyongera muri wowe ni ukwiyegurira imana imana ibahe umugisha bibiliya iravuga mu batesalonika ba mbere batesalonika ba mbere ba kabiri ibice bitatu umurongo wa gatanu numva uko havuga batesalonika ba kabiri ibice bitatu umurongo wa gatanu numva uko havuga bibiliya iravuga ngo umwami ayobore imitima yanyu ayerekeza ku rukundo rw'imana no kwihangana kwa kirisito umwami ayobora imitima yanyu ayerekeza ku rukundo rw'imana no kwihangana kwa kirisito haleluya mu Efeso igice cya mbere ibice bitatu mirongo cumi na gatanu bibiliya iravuga ngo imana ngo ibahane hamwe n'abera bose ngo imbaraga zo kumenya haleluya ariko yarababwiye ngo nuko rero ngubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo ngo muhabwe hamwe n'abera bose ngo imbaraga zo kumenya ngo uburambararo bw'urukundo rw'imana ngo ni kijepfo ngo ni kijaruguru haleluya ngo urukundo rw'imana ngo rurenze urw'umuntu yamenya ndakubwiza ukuri haleluya nubona ubayeho ubuzima bw'itotomba ubuzima butanyurwa ubuzima bw'amaganya ubuzima butiyegurira imana ubuzima budakiranuka uzamenye ngo ukunda buke uzamenye ngo wumve imana buke uzamenye ngo wumve urukundo rw'imana buke yesu yaravuze ngo ufite amategeko mu mutima wanjye akayitondera uwo niwe unkunda ntabwo ari ubivuga ndetse yesu yageze ahavuga aravuga ngo ku munsi w'imperuka ngo bamwe bazavuga ngo mwami ngo nzababwira ngo mwami ngo twarahanuraga mu izina rya ngo arabwira ati mwumve imbere mwakoze bimwe simbaza ntabwo arangiza aravuga ngo erega ngo saba bavuga ngo mwami oya ese vrema twarenze iyo ritiririje mwanyemereye tukava muri mwami sibyo kandi umuntu wese wayumva yafata mikorofone arakavuga ngo ngenza arumva napfuye nkunda yesu dukumbuye amateraniro tukabirimba ariko mwarese tukareka kuvuga mwami haleluya yesu aravuze ngo saba bavuga gutya aravuga ngo ahubwo bakora ibyo data ashaka ibibazo byose murimo haleluya imana iradukunda imana biravuga ngo imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ngo igihe kirisito yadushyiraga tukira abanyabyaha imana iradukunda bihagije nta kindi kimenyetso reka mbabwira hari abantu baza basenga nabi ngo mana ngo nimba nkunda neva ngewe rwose mbabwira sinshobora gusenga ngo imana inereke nk'inkunda biriza ngo imana yanyeretse ko inkunda ngo kirisito yamfiraga nk'iri umunyabyaha nta kindi kimenyetso rukumbi na kimwe shaka ngo imana ikore ngo inyereke nk'inkunda birahagije ibyo yakoze birahagije nta kindi kimenyetso haleluya ntabwo imana izambwira ko ikunda ngubwo yampaye akazi ngubwo yampaye poromosiyo ngubwo cyangwa ngo ivuga ko itankunda ngubwo navuye mu kazi ndagafite ariko si kampani yaje ejo ukavamo unasanga letere bimbwira ko isezerera ariko naririmba nkavuga ngo umwami yesu nkunda ndamahoro birashoboka cyane wobura ibintu wopfusha umwana wawe w'imfura ngenda cyafite kamwe hari umunsi twamaze icyumweru mu bitaro kandambwira madamu utemva mbwire iyo gakama akarira gutya agahwera akarira yakareba agahari nambwira ngo mbwire ubu umwami yasa nkunda narabimubwiye mu bitaro muzamu narabimubwiye ngo mbwire komera sikurumva ari mu biganza by'imana imana ifite ubuzima bwe ariko amen abakirisitu nubwo sinari kubabara nari guhera
umwana yapfuye nari guhera gukena mukazazura bakazasukira nk'amasa sinzi ukuntu nari kumera ariko nari kuririmba ngo ubwo umwami Yesu ankunda twirirwa tubesha abantu niyarangiza akantu nikatubaho tuvuze induru dusare ariko uyu ni wa muntu kandi ngo uzumva abantu bavuga kandi buriya disi kandi buriya ni umurokore yego kandi buriya ni umurokore disi uzumva babivuga ngo shanga uriya muntu ngo yatukanye hano ngo bamwibye amafaranga ngo aratukana ngo kandi buriya ngo nzarumva ngo ni umurokore utuntu duto nk'utwo ngutwo ariko Imana iradukunda bahaguruka dusenga Imana Imana iyobora imitima yanyu iyerekeze mu rukundo rwa Kristo ntabwo tujya turirimba urukundo rw'Imana ibi bica turirimba mureke bibe ubuzima bwacu Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ibaha umwuka w'ubwenge ibaha umwuka w'ishuri muyimenye Imana ni urukundo tuzaganira gukunda abantu gukundana iyo niyo nyiturano gusa ya kabiri kuko bire yavuze ngo ukunde ngitegeko riruta yandi yose ngo ukunde Imana ngo nurangiza gukunda Imana ukunde na bagenzi bawe icyo kintu ndagisize kubw'umwanya ariko Imana izamfasha kuko icyo kintu nacyo tugifiteho zero tugifiteho zero ntitukundane ariko Imana izadufasha muri iyi minsi sinzi ukuntu ndimo kumva kabisa ntabwo bibiliya ntabwo dufite kuvuga ubutumwa wenda ngo tujyane gushimwa n'abantu umva nkubwire tuvuga ukuri mu rukundo kuko urukundo rwa Kristo ruraduhata Mana data twese ndagushimiye turagushima ku rukundo rwawe turagushima ko wadukunze Mana uduha Kristo impano yawe